ubumenyi niyo ntwaro ushobora gukoresha uhindura isi ni nayo ntwaro wakoresha wihindura ubwawe ubumenyi nicyo kintu abantu badashobora kukwiba nimvuga ubumenyi rero ujyumva everything at limited everything at ni ikigo gitanga amahugurwa y'igihe gito aho twigisha ababyifuza bose gukora ibikoresho bikoze mu mpu ijana ku ijana nk'inkweto imikandara ikofi ibikapu amasakoshi mu masaro n'ibindi ku bijyanye n'inkweto ngwino twigisha gukora inkweto z'ubwoko bwose nka sandali z'abagabo n'abagore inkweto zifunze z'abagabo zazindi zikunze kwitwa ingozi iz'abagore zifunze ndetse n'iz'abana duhaye ikaze ababyifuza mwese by'umwihariko urubyiruko tunatinyura abandi n'abategarugori kwitabira uyu mwuga ari benshi uretse kwigisha ababyifuza nawe ukeneye ibikoresho bikoze mu mpu ijana ku ijana nk'inkweto zo kwambara cyangwa zo gucuruza tuzi gukora ku giciro cyiza cyane by'umwihariko abakeneye inkweto zo kurangura ibiciro twabikubise ishoka namwe abafite inkweto bakeneye gusazura cyangwa guhanagura tubikora mu kanya nk'ako guhumbya inkweto igasubira n'ubushyashya dukora mu mujyi wa Kigali mu Nyakabanda kuri Cafe du Siècle ku cyapa cya KN 212 ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 07/47/33/14 mwanasura ibikorwa byacu kuri YouTube channel yitwa Everything at Official TV Everything at Limited kuko umwuga ari marembo y'ubukire tugiye kuganira ku itegeko rya Pareto iyo uvuze itegeko rya Pareto ubundi abandi baryita 80/20 80/20 ni itegeko rya 80/20 iri tegeko riroroshye cyane kuryumva 20% byo kwita ku byigenzi nibyo bitanga 80% by'ibihembo cyangwa se by'umusaruro 20% byo kutita ku byingenzi bigatanga 80% by'igihombo sinzi nibyo icyo kintu muri kucyumva 20% byo kwita ku byingenzi nibyo bitanga 80% by'ibihembo cyangwa se by'umusaruro hanyuma 20% byo kutita ku byingenzi bigatanga 80% by'ibihano cyangwa se by'ibihombo muri make nubiba ibyiza 20% uzasarura 80% by'umusaruro nubiba ibibi 20% uzasarura 80% by'ibihano Igero ni ryo tegeko rya Pareto mu magambo make ni itegeko rya gufasha gutanga umusaruro wisumbuyeho ndetse no gukoresha igihe cyawe neza no kwiga uburyo wakora gisirimo aho gukora cyane aho gutunara gukora gisirimo ni igihe ukoresha 20% by'imbaraga ariko ukabona umusaruro wa 80% gukora cyane cyangwa gutunara ni igihe ukoresha 80% by'imbaraga ariko umusaruro ubona ukaba uri 20% reka dufate nk'akazi uzarebe nko ku bantu bakora akazi ko kubaka hari umuntu utanga 80% by'imbaraga akabona 20% by'umusaruro ubu ni umuyede ni umuyede ariko umuntu wapatanye icyo kiraka wabahaye akazi we ashobora gutanga 20% by'imbaraga kandi akunguka 80% by'umusaruro abakoze gisirimo rero igitandukanye umuntu uri smart n'umuntu tunara n'icyo ngicyo niba umusaruro ubona ari 80% ugeranyije na 20% by'imbaraga wakoresheje uri umusirimu niba umusaruro ubona ari 20% ugeranyije na 80% by'imbaraga wakoresheje uri umutunazi nubwo ari imvugo inyandagazi yande ariko niko byumvikana muri make uratunara akazi gasaba gutunara akenshi usanga mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere umusaruro abaho babona ubudahuye n'imbaraga baba bashyize mu bintu bisaba imbaraga nyinshi rero kugira ngo ugere ku rwego utanga 20% noneho wunguke 80% by'umusaruro kumenya 20% bibyara 80% nicyo cy'ingenzi rero niwo mukoro wo kuba umusirimu kurushaho gukora gisirimu iyo ugabanyije bitanga umusaruro muke ukita ku bitanga umusaruro mwinshi nibwo buryo bwo gukora gisirimu aho kumara amasaha 8 mu kazi ukabona 20% by'umusaruro wahamara amasaha 2 gusa ukabona 80% by'umusaruro icyo rero nicyo bita Pareto principle principe ya Pareto
cyangwa se itegeko rya PARETO 80/20. Iri tegeko ryitiriwe umuhanga mu by'ubukungu no witwa Vilfredo Pareto, wagize uruhare rukomeye cyane muri sociology ndetse na political science. Arazwi cyane yavukiye mu Fransa ku itariki 15/5 mwaka wa 1848, atabaruka ku itariki 19/5 mwaka wa 1923, apfira hariya mu Busuwisi. Iri tegeko rya Pareto ryadukanywe n'uyu mugabo nyuma yo kubona ko 80% by'ubukire bw'abatariyani bwari bwihariwe na 20% gusa by'abaturage. Akimara kubibona gutyo, yatangiye gukora ubushakashatsi kuri iryo tegeko, ahera mu mirima ye, asanga buri muteja w'amashaza urimo 80% by'amashaza meza adafite ikibazo, andasigaye akaba afite ingoroji. Aza kubona ko 20% none by'abakozi bakora mu mirima ye aribo bamuha 80% by'umusaruro abone. Sinzi niki kintu muri kucyumba kugira ngo wumve uburemere bw'ibi bintu. Ushobora gusanga muri kampani 20% by'abakozi bayirimo aribo batanga 80% by'umusaruro wose kampani igira. Nawe rero yatangiye kubibona, yatangiye akora ubushakashatsi ahereye ku mirima ye, asanga buri muteja w'amashaza urimo 80% by'amasaza meza adafite ikibazo. Ni ukuvuga yagendaga akora ubushakashatsi akareba imiteja y'amashaza, asanga buri muteja w'amashaza urimo 80% by'amashaza meza adafite ikibazo, andasigaye ni ingoroji. Azana kubona ko 80% by'abakozi bakora mu mirima ye aribo bamuha 80% by'umusaruro abone. Yakomeje kubyibazaho ajya no mu butaka, asanga 80% by'ubutaka bw'abatariyani butunzwe na 20% by'abaturage. Ibi kandi ni ibintu wabona ahantu hari hose mu buzima bwa buri munsi. Ibyo urya ni 20% bya 80% by'igihe cyawe cyose. Muri make uhora usubiramo ibiryo bimwe. Imyenda wambara ni 20% by'imyenda yawe yose. Ni ikimenyimenyi, uhora wambara imyenda imwe kandi mu rugo hari imyenda wapakiyeyo udashaka gukoraho. Ibyo kandi ukabikora igihe kirekire. Mu gitabo cya page 500, 20% by'impapuro nizo ziba zirimo 80% by'amakuru y'ingenzi agize igitabo. Ubajije nk'umwanditsi w'igitabo ni wabigusobanurira neza. 20% by'impapuro ziri mu gitabo nibyo birimo 80% by'amakuru y'ingenzi agize igitabo. Ibindi byose aba ari kugenda wungikanya. Ibindi byose biza ari umugereka muri make. Jya no muri business, abakiriya 20% ba business yawe nibo baguha 80% by'ibyo winjiza. Mu buzima bwose bwa buri munsi usangamo iri tegeko rya Pareto. Byumvikane ko niba 20% by'abakiriya aribo baguha umusaruro wa 80% by'ibyo winjiza, bivuze ko hari igice kinini cy'abakiriya babaringa kingana na 80% byabo baguha gusa 20% by'umusaruro. Niba 20% by'abakozi aribo bazana 80% by'umusaruro, bwo abandi bakozi 80% batanga gusa 20% by'umusaruro. Hamwe n'iri tegeko rya Pareto rero, uko byagenda kose hari urundi ruhande rw'igice cy'abantu bacurika iri tegeko, kandi icyo gice kirimo umubare munini w'abantu. Niba ubutaka bw'igihugu bungana na 80% bwihariwe gusa n'abantu 20% by'abaturage, birumvikana, bivuze ko ku rundi ruhande 80% by'abandi baturage bagabana 20% by'ubutaka busigaye. Nubwo utabigira ihame 100%, kubera ko bishobora kuba umwihariko w'ahantu ku handi, ariko iri tegeko nicyo rishatse gusobanura. Reba mu bakozi bawe, reba muri business yawe, ureba abakiriya bawe, urasanga umusaruro ubona 80% bitangwa na 20% by'abakozi. Nubwo rero bitaba 80% cyangwa ntibibe 20%, bishobora no kuba 10/90, bishobora kuba 90/10, 30/70, 70/30 n'ibindi. Ntabwo ari hamwe ko biguma ari 20/80 cyangwa 80/20, kubera ko ubuzima ni gatozi bigenda bihindagurika. Mu gihe rero hari abantu bashyira mu kazi imbaraga zingana na 20%, bagasarura 80% by'umusaruro, hari abandi noneho bashyira 80% by'imbaraga mu kazi bagasarura 20% by'umusaruro. Ikiri hamwe rishatse kuvuga rero ni uko rimwe na rimwe imbaraga nke zishobora gutanga umusaruro uhambaye,
cyangwa se imbaraga zihambaye zigatanga umusaruro w'intica n'ikizi. Urugero imbaraga z'umubiri umukara nashyira mu kazi n'umusaruro abona bihabanye cyane n'imbaraga z'umubiri umuntu ukora muri office ashyira mu kazi n'umusaruro abona. Iri hame rero rifite isomo rikomeye cyane rigomba kutwigisha, ni naryo somo nifuje ko twasigarana uyu munsi. Byatwigisha ko uretse imbaraga z'umubiri wenda ku ruhande rumwe zishobora kurutana, hari izindi mbaraga buri wese afite kandi zihora zingana n'iza mugenzi we. Izo mbaraga rero wakwibaza ngo ni izihe? Izo mbaraga ni igihe. Twese tugira igihe kingana mu munsi amasaha 28, bamwe bagikoresha gisirimu abandi bakagikoresha batunara. Nibyo nababwiraga nti kwitwa ko wiriwe mu kazi ntabwo aribyo bisobanura ko wakoresheje igihe neza. Gukoresha igihe neza bigenwa n'umusaruro wagitanzemo. Umuntu ashobora kumara amasaha abiri mu kazi agatanga umusaruro uruta uw'umuntu wiriwe ashyushye intebe mu kazi. Kuba uhuze no kubutanga umusaruro ni ibintu bibiri bitandukanye. Niyo mpamvu umusaruro 80% muri kampani uzanwa n'abakozi 20%. 80% bashobora kuba bashyushye intebe n'urugero. Kumara amasaha menshi mu kazi ntabwo aricyo kibazo, ahubwo uburyo wakoresheje ayo masaha nibyo bibaza. Kwitwa ko uhuze ntacyo bivuze mu gihe nta musaruro. Ibyo nibyo bita gutunara rero. Buri gihe uburi mu kazi amasaha yose buri mu kazi ukanakora cyane rwose abantu bakabona wakoze wahihibikanyije, ariko uko umusaruro wa 2020 wari umeze na 2024 niko bimeze, ntabwo hari ikintu kiyongera kiguturutseho muri kampani cyangwa se mu buzima bwe bwa buri munsi. Niba ari uko bimeze kandi ukabona nta kutagira, iri tegeko rya Pareto rirakubwira ngo tekereza kabiri, kubera ko urarikeneye cyane. Ushaka kuba utunara kandi ukeneye gukora gisirimu. Iyo ukoresheje iri tegeko neza rero ubona ko bitagusaba gutunara ngo ubone umusaruro, ahubwo bigusaba gukora gisirimu ukabona umusaruro. Niba igitabo runaka paje zikirimo zose wenda ari 500% byazo ari byo birimo amakuru y'ingenzi, ibindi bisigaye bikaba ari umugereka, bikaba biri gusabe amasaha 300 ko umaze gusoma icyo gitabo cyose n'ukoresha iri tegeko rya Pareto, urabona ko udakeneye ayo masaha 300 yo soma igitabo. Ahubwo urasanga amasaha 30 ahagije kuba iby'ingenzi biri mu gitabo umaze kubisoma. Kubera kuri busome paje 20% by'igitabo cyose, ntabwo uri busome paje zose, urasoma za zindi z'ingenzi. Ntabwo uri bujye mu gitabo ngo uhere kuri paje ya mbere ngo ugeze ku ya nyuma, hoya, ahubwo urasoma iby'ingenzi. Ibindi byose ni umugereka, ntabwo bikeneye. 80% by'ibintu by'ingenzi biri mu gitabo biri muri paje zingana na 20%. Umukoro urihe rero ni ukumenya izo paje. Icyo ukeneye ni ukumenya izo paje ziherereye. Ujye mu iriburiro urebe iby'ingenzi ukeneye aba ari byo witaho. Ni nk'umunyeshuri wiga amakayi yose akayarangiza, yajya mu kizamini ugasanga ibibazo bazanye ni 20% by'amasomo yose yize. Aho kwiga amasomo atihutirwa cyane kandi atari ingenzi muri icyo gihe, wakwiga amasomo ya nyayo y'ingenzi umunsi umwe. Aho kugira ngo wiga amasomo atari ingenzi mu cyumweru cyose, wafata umunsi umwe ukiga isomo ry'ingenzi. Aha rero ikintu busabwa ni ukumenya gutandukanya iby'ingenzi kurusha ibindi. Iyo wamenye rero iryo hame ryo kumenya iby'ingenzi, nibwo utangira gukora gisirimo kuruta gutunara. Ninkubwira iby'ingenzi ubyumve no mu bantu, abakiriya b'ingenzi, kubera ko nibo baguha 80% by'umusaruro. Baba ari bakeye ariko abo bakiriya b'ingenzi nibo baguha 80% by'umusaruro. Abakozi b'ingenzi baba ari bakeye ariko nibo baguha 80% by'umusaruro. Icyo nicyo bita rero icy'ingenzi. Ibi wabishyira mu kazi, umuntu ashobora kumara amasaha 10 mu kazi ariko akora ibintu bitari ingenzi cyane kandi bitihutirwa. Undi akamara amasaha 2 gusa mu kazi akora ibyihutirwa kandi by'ingenzi. Abo bantu babiri bazatanga umusaruro utandukanye. Umuntu ashobora kuba acuruza ibintu 100 muri boutique ariko ugasanga ararushwa amafaranga n'umuntu ucuruza ikintu kimwe gusa cyangwa bibiri. Umwe yakoresheje ihame rya Pareto yitaye ku by'ingenzi kuruta uko ati igihe acuruza ibitari ingenzi. Mu bitekerezo 10 ufite hari iby'ingenzi kuruta ibindi. Kubimenya ni wo mukoro, kubimenya ni bwo bwenge. Iyo wabimenye wita ku by'ingenzi ibindi ukabireka. No mu bushuti iri tegeko ryakora, uzasanga mu bushuti mu nshuti zawe 20% byazo nibo bakuzuza ku kigeranyo cya 80%.
mu gihe wita inshuti 80% byabo bakuzuza ku kigeranyo cya 20%, ugasanga abo bakuzuza hafi ya ntako ni nabo utaha umwanya cyane kuruta uko umarana n'abakuzuza mu buryo bwa 80%. Icyo ubusabwa rero ni ukureba iby'ingenzi akaba ari byo witaho kurusha ibindi. Fata agakayi n'agakaramu rero muri buri kintu cyose ushaka kujyamo, urebemo 20% by'ingenzi byacyo bishobora kuguha 80% by'umusaruro. Aba ari byo witaho cyane, ibindi byose bisigaye ntabwo ari ingenzi kuri wowe kubera ko nibigutwarira umwanya n'amafaranga. Uko niko bita rero kugukora gisirimu kuruta gutunara. Aho guhinga ibintu 10 biguha umusaruro 20%, wahinga ikintu kimwe kiguha umusaruro 80%. Iryo ni itegeko rya Pareto. Icyo usabwa no kwita ku by'ingenzi muri buri kanya kose ubonye. Mu buzima rero hari ibyo usabwa kwirengagiza kugira ngo butere imbere, akaba nibyo ugomba kwitaho cyane kugira ngo butere imbere. Muri ibyo byose rero ukeneye itegeko rya Pareto. Niyo navuga ko muri kampani bibaho ugasanga 80% by'umusaruro wose uzanwa na 20% by'abakozi cyangwa se by'abakiriya. Bivuze ko hari igice kingana na 80% cy'abakozi cyangwa se cy'abakiriya kibereye ahubwo umutwaro kampani niba ariko navuga. Niba utari mu bakemura ibibazo bivuze ko ari wowe ubitera. Iryo ni ihame rero rya Pareto. Itegeko rya Pareto ikintu nasorezaho nuko nyine niba utari mu batanga umusaruro ubwo bivuze ko uri mu bantu bawuburizamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari igihe usanga 80% by'umusaruro bitangwa gusa na 20% by'abakiriya, bivuze ko hari abandi bakiriya benshi badatanga uwo musaruro, ahubwo rimwe na rimwe bagafata umwanya w'abandi bakeya batanga umusaruro munini. No mu bakozi bikabuko, bivuze ko abakiriya b'imena 20% nibo babeshejeho kampani. Icyo gihe rero nibo uhanga amaso cyane kurusha uko uhanga amaso babandi 80% batanga gusa 20% by'umusaruro. Gusa ukazirikana ko roho y'ubucuruzi ni ukunezeza abantu, ugomba kwiga uburyo ubanezeza bose mu rwego rwo kugira ngo ubahirize nyine roho y'ubucuruzi. Ntiwite kuri bariya b'imena gusa ngo n'abariya bato ubirengagize kubera ko abo bato ejo bahinduka babandi b'imena. Muri make ita ku by'ingenzi 20%, 80% by'umusaruro biziyitaho. Ariko niwita ku bitari ingenzi 80%, uzasanga umusaruro wiyitaho ari 20% gusa. Niyo mpamvu rero abantu babakora ibintu bimwe, umwe akagafata undi agakubitwa. Umwe akoresha itegeko rya Pareto mu gihe undi atazi iryo tegeko rya Pareto. Umwe akora gisirimo undi agatunara. Ngibyo rero iby'ingenzi biri muri iri tegeko rya Pareto. Nizere ko ryabashimishije rwose. Uramutse ubonye umuntu wambaye costume nziza ihenze ariko atakarabye, ntabwo watinda kubona ko ibyo bintu bitajyanye kandi bidakwiye. Ibi birasa neza neza no kubona imodoka nziza kandi ihenze ariko yashyizweho za filme z'udusashe twirabura, za zindi polisi zagukuzaho ku muhanda. Nyamara nza abantu hano mu Rwanda ushyira imodoka yawe bakaguha filme za original zitari ziriya z'udusashe bomeka ku kirahuri cy'imodoka zikagishongeraho zikacyangiza kandi zigahindura umwimerere wacyo. Oya, ni filme za original zidakoze mu dusashe, uyishyira ku kirahuri cyangwa se ukayikuraho mu masegonda make cyane ukayisubizaho ubishatse. Ushobora kuyikuraho ukayisukura ukayisubizaho. Ntabwo zikora ku kirahure kubera ko zifite rukuruzi ifata ku muzenguruko w'ikirahuri cy'imodoka. Ni filme za VIP zikorwa n'uruganda rw'Abarusiya Trokoti, ruhagarariwe muri Afrika na Trokoti Africa Limited ikorera hano mu Rwanda. Izi filme z'imodoka bakora zirinda 83% by'imirasire y'izuba yangiza uruhu rw'umuntu. Nta vumbi na rike ryakwinjira mu modoka yawe nubwo wamanura ikirahuri, zituma uri hanze y'imodoka atarebamo imbere. Ushobora kumanura ikirahuri ariko iyo filme ikagumaho, ariko cyane cyane ntabwo zihindura umwimerere w'ikirahuri cy'imodoka. Mu yandi magambo, ntabwo zinyuranije n'amategeko y'umuhanda. Izi filme zigirwa ku modoka zakozwe kuva mu 2015 kuzamura. Hamagara 0788 88 53 68 uduhe commande tuzikuzanira huri.